dufite amahirwe akomeye ko dufite leta usanga dufite byinshi duhuriyeho nayo mu bijyanye no kumva ko umuryango w'abashakanye ugomba kuba umeze na amahirwe akomeye dufite kuko hari ibihugu byinshi usanga batakivuga rumwe tugomba gukoresha neza ayo mahirwe kuko mwabonye nk'ibiganiro baduha ama definition batanga iyo urebye rwose usanga byinshi bihuje na bibiliya na amahirwe akomeye kare batwereka kaga filime hari aho batweretse ku ikarita y'u Rwanda ukuntu ibintu bigiye bimeze bageze aho bavuga amakimbirane mu ngo mbona hose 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 habaye umutuku nahise ko numva ko ari twebwe turiho dutsindwa kuko twabishaka tutabishaka abanyarwanda benshi baremera abanyarwanda benshi bavuga ko basenga muzarebe kuwa gatandatu guhera kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru ubuzima bwose buba bwahagaze abenshi babagiye ariko niba uriya mutuku wuzuye ikarita yose ariko twawubonye turi gutsindwa wenda ngiye kugereranya ibitagereranywa mu mbabarire byanyibukije kera 1994 jenoside yakorewe abatutsi ba kubona abantu bafata imiroko aje gutema abandi nyine twari abakristu cyari ikimenyetso cy'uko cya jambo ry'imana twigisha abantu n'ubwo batwereka ko baryakiye kiliziya zikuzura insengero imisigiti ntabwo byabinjiye kubona ikarita iza isa n'umutuku kuriya ni ukuvuga ko isomo ijambo ry'imana ritari ryinjira kwa kundi imana yagennye ko abashakanye bagomba kubana tukaba tugomba kubibigisha ntabwo bibinjira twibaze ngo bimaze iki kuba mfite ngende umupadiri kuba mfite ku cyumweru kiliziya yuzuye abantu baraye barwana bari butahe bakarwana kiliziya nzima igomba kugirwa n'ingo nzima iyo bitari ibyo tuba turi gusetsa ni ikibazo kitureba twebwe tugomba kwibaza niba iriya mituka igaragara kuriya abantu bahora barwana kuriya niba ijambo ry'imana uko turyigisha abantu koko baryakira bakarigira iryabo rikabura umuriro rumurikira ubuzima bwabo bwa buri munsi nous sommes interpellés cyukora nyine tugomba gukora niyo mpamvu nibwira ko ntashuwa dufite nk'amatorero nk'amadini ntashuwa dufite umuryango ubuzima bw'abashakanye bigomba iteka guhora ari priorité number one kuko udafite ingo nzima sinzi icyo waba uri kuyobora icyo ari cyo ibibazo byinshi bagiye babivuga bakavuga n'ukuntu twabishakira umuti dufatanyije ariko ndagira ngo nk'abanyamadini tuvuge ikintu ndakumvuga ikintu cyangombwa tugomba kwigisha abantu bacu mbere na mbere kumvisha abantu identite yacu icyo turi cyo mbere y'ibindi byose turi iki turi abana b'imana abana b'imana ni ukuvuga ngo turi abavandimwe ko duhuje umubyeyi abavandimwe barangwa no gukundana gukundana bijyana no kubahana bijyana no gufashanya iyo hajemo gusuzugurana iyo hajemo kugirirana nabi kwizwa abantu bicanye ni ukuvuga ngo ni identite yacu twayihakanye uru rukundo rero ndi kuvuga ni rwo rugomba kuba intango y'ubwubahane iyo hari urukundo ibyo byose by'uburinganire aba bari kuvuga iyo hari urukundo ibyo byose by'ubutware bari kuvuga nta kibazo bitera urukundo ariko rwa rukundo rw'Imana tugomba gutoza abantu bacu noneho bikaba intango y'ubwubahane n'ubwo buringanire n'ubwo bwuzuzanye kaba ariyo iba intango ngewe ndagira ngo tuvanga twiyemeje ko tugomba gutoza abantu bacu urukundo rw'abana b'Imana baproposa ngo twireba gusa umugabo n'umugore batangiye kubana dukore gahunda zidufasha gutegura abazubaka ingo z'ejo hazaza ni ukuvuga abana cyane cyane urubyiruko muri kiliziya gatolika ubu ngubu turiho turagerageza icyo turiho twita wenda ntabwo twashyira ku blog neza ariko turiho turabigerageza icyo twita
ishuri ry'urukundo gutoza urubyiruko rwacu urukundo ibi byose byose bahoze batwigisha bakazajya kwinjira mu buzima bw'abubatse mu buzima bw'abashakanye nibura barabitojwe barabyumva niyo byamunanira akabazi ko gukubita umugore kuko ari umugore ari ikintu kibi nkaba ngira ngo ibitekerezo byanjye ibyo ngibyo ariko tubege ngo rwose turahamagarirwa gufasha abantu bacu gucengera ijambo ry'Imana rikagera aho ndetse twemera ko rigomba kuba ariryo rihinduka umuco mushya kuko uwacu wa Kinyarwanda turawushima muri byinshi ariko hari n'ibyo utwikira nk'ijambo ry'Imana ugasanga urarivuguruza ku buryo buteye ubwoba nko kubijyanye n'imibanire y'abashakanye icyubahiro twembi tugomba ari igitsina gabo n'igitsina gore umuco wacu yindi dutoza ko umugabo ari umugabo ko ari hejuru y'umugore ugasanga abantu byabagiyemo niyo yaba ari umwogeza butumwa niyo yaba ari umunyedini ugasanga ari gushyigikira ko umugabo ari hejuru agomba kuba umugabo niwa nibyo bavuga mu kanya by'iki debat kuri iri tegeko nkuko nyakubahwa Pierce yabivugaga uriya mutware bavuga muri bibiliya iyo usomye ukuntu Imana imushaka aho gusanga ugomba ijambo ryari rikwiye ni umugaragu w'urugo niba ushaka kuba umutware nk'uko Yesu atwara kiliziya ye ni umugaragu w'urugo murakoze